ntago agiye ibyo ntago ariko mbyumva. Skov yabivuze nk'umuntu yabijajinze nk'umuntu uko abirebesha amaso nibyo ariko amenye ko narabakozi b'Imana amenye ko ari abana b'Imana ari abana Imana yazanye kuri social media tutazi n'ubundi ko bizakunda baje baririmba ngo nahawe ijambo tutazi ukuntu bazazamuka isaha yo gukora kwawe yageze yego urakoze cyane birangira abana bagize tubamenye mu gihugu cyose ndetse n'amahanga agira gute arabamenye rero kuba Skov yavuga kuriya nekereza ko ari intege nke z'umuntu wese ujajinga ibintu ko ashaka ariko ku rwanjye ruhanje ejo nabitekerejeho ndibaza ko bari gukora ibitaramo zatwa za The Ben na ba Bruce Melody nawe mutini wacu na muzika nawe wacu na muzika ndabona bakagarara simbona ibitaramo bihimbaza Imana ariko da uriya tipe avuye muri Amerika mushite wakagarara we numvise cyane igihugu cy'u Rwanda ariko se n'abanyarwanda wibigereranya namwe murabizi hatamwe igisubizo none ubwo wabigereranya Speed yaraje riruka atera popage ajya yimukesha birarangiye umuhungu yaje akora ibikorwa yaje asangira n'abantu kandi aciye bugufi afite mwuka w'Imana avuga Imana cyane siko yavuze ubutumwa yavuze ubutumwa bura ikintu cyanejeje kuri uyu mutipe ntabwo kizi sinatangajwe nuko ari yakore sport cyane ahubwo kwamamara kwe afite n'uburyo ari guhesha Imana agaciro ari kuvuga Imana n'umuntu ngo bavanye ku Mana ariko tutanabitinzeho iyo baza kuzima kubera ko bavuye mu maboko ya Emirene byari kuba bigaragaye nabi cyane mu bantu babakunda babakurikirana kuko urebye nk'ikintu bakoze bigaragara ko abantu bari babakumbuye comment abantu batanze like bakiriye abantu nyine baje bakora subscribe vuba ku muyoboro wabo n'ukuntu batari baheruka gukora byagaragara ko abanyarwanda bari babakumbuye ni ikiganiro mbasuze kandi mbifuriza amahoro y'Imana isa n'ihirwe mu buzima ngo muduteze amatwi cyangwa mudukurikiye kuri Iris Rwanda TV abari mu majyepfo amajyaruguru iburasirazuba n'iburengerazuba by'umwihariko mu mugirwa hagati wa Kigali ndi kumwe na Ntaganzwa Jean Peter na mahoro ndashima tugaye ikaze murakoze nta mpamvu yo gutinda tujya muri byinshi turi mu gihe cya sama yo gusoza sama ko turi kubona ibitaramo bihimbaza abantu cyangwa se byihimbaza ko tutari kubona ibitaramo bihimbaza Imana usko nabyibaje ejo nabitekerejeho ndibaza ko bari gukora ibitaramo zatwa za The Ben na ba Bruce Melody nawe mutini wacu na muzika ndabona bakagarara simbona ibitaramo bihimbaza Imana ariko da uriya tipe avuye muri Amerika mushite wakagarara we numvise byo biravuga n'Imana yavuze ngo iki umvaga so Imana byose yabwiraga akagarara ngo Jesus is king abwiraga ko ibintu byose agomba kumenya ko Yesu ari we mwami uriya mupapa kabisa uriya tipe buriya uragatunga ibintu ariko nuburamo Imana bizaba ubusa kuba rero afite Imana afite na buriya bumenyi no kwamamara ko Yesu akaba afitemo inyungu ibintu byiza cyane abakozi b'Imana abapasiteri abapadiri wagira ngo barafunze barabuze ndakora wagira ngo barafunze ariko nibihe birimo byo kumenagurwa n'imbaraga z'abera zaramenaguwe wakwihagararaho muri misi yawe wowe nuko ariko urebye abareba ibihe turimo imbaraga z'abapasiteri ntago bagikora nka mbere ubu bubyutse busigaye muri Uganda hasi koko ngo iki cyane ubu byutse busigaye muri Uganda Uganda baba bari gusenga cyane n'abari gusenga bamwe mu Rwanda usanga barimo ntago nawe nyine nta shusho bigifite nk'iya mbere ni ukwihagaraho no guhambega bameze nk'abari muri competition ngo turebe ko twaguma kwitwa rya zina muzika nyarwanda muri gospel abahanzi bo muri sama barakora cyane mu bitaramo bari guhatana nuko bazaba selected mu bitaramo byo muri sama abahanzi nyarwanda barimba indirimbo zo kuranya no guhimbaza Imana ntituheruka Israel Monyi mu ndirimbo nshyashya Dorcas na Papi Keleva nta ndirimbo nshyashya Medina yaradukanze itagenda kandi yatugengaje muri gospel yaririmbye imwe gozangera kuririmba indi 2029 Dorcas ariko Dorcas yayiririmba bakoza agashya rero badutaye mu Dorcas na Vestine babikoze kabisa baririmbye byanejeje cyane kubona bari abana bari kuririmba nabo bihuje kandi baricaye ubundi babanje kuyivugaho irandirimba itabaza babanje kuyiganiraho kabisa numva uburyo baje ndavuga ate wana bakoze comeback kumenya baje
bagarutse bundi bushya ngo reba impumeko yanjye urebe intambuko yanjye urabona nsa nande urabona ubwiza bw'Imana kuri njye. oya none hari akantu yaremye ngo iyo Uwiteka aza gutekereza nk'abantu yaza gufata umwanzuro nk'abantu nagese kuri state yanjye kaba karabashye ibintu biba byarapfuye byaragoranye. ngo ureba baririmbye ngo reba ngo ntihabaye kubw'imbaraga z'abana b'abantu ngo habaye Yesu. Yego nta nshuri irimo kuri Irene. bo umuhanzi n'umuhanga umuhanzi n'umuhanga nta muhanzi upfa guhanga abafite impamvu aririmbye. buriya hari imbaraga bamaze kubona ko atari zo zifite imbaraga zihari zizakoze ahubwo hari ubwabo babonye nyine ko nta bundi butabazi bundi bakesha umuntu bwo bavanye ku Mana. ariko tutanabitinzeho iyo baza kuzima kubera ko bavuye mu maboko ya Emirene byari kuba bigaragaye nabi cyane mu bantu babakunda babakurikirana kuko urebye nk'ikintu bakoze bigaragara ko abantu bari babakumbuye. Comment abantu batanze like bakiriye abantu nyine baje bakora subscribe vuba ku muyoboro wabo n'ukuntu batari baheruka gukora byagaragara ko abanyarwanda bari babakumbuye. Ni ikiganiro mu minsi 6 kimaze kugirebwa n'abantu 500 ibihumbi 500 n'ibihumbi 700 ibaze kikaba kimaze cyane yabo bakaba bafite batangiye bafite 190 ibihumbi ubu bafite aba subscribe 230. Imagine kweli urumva ko hari innovation hari ibintu nyine biri kuza bitanga urumva bo bakoze ibacika intege bana ko abana bagira noneho ariko numvise ngo arandi maboko bafite. Yego ndataza kumugarukaho andi maboko meza bafite kandi byaba ari byiza cyane bari mu yandi maboko kuko baracyari batoya nubwo ari muri social media hano ku mbuga nkoranyambaga ariko hari ibyo batarasobanukirwa byose rero bakeneye umuntu mukuru uri macuwa ubaho umurongo. Biravugwa yuko Dorcas na Vestina ndajya ngusubize Scovia akantu gatoya ati ndabona muzika y'ababana igiye kurangira nta terambere ririmo ati umwe afite umwana ari kurera ati muri Canada nta mukozi bagira ati muzika iri gusubira inyuma igiye gusubira inyuma yawe ariko se ko gukurikiza agace gato bashize hanze n'uburyo ikiganiro cyakiriwe aba bantu urabona batagiye kuba n'ubundi paracetamol ku bantu. Sorry nago giye byo nago ariko mbyumva Scovia yabivuze nk'umuntu yabijajinze nk'umuntu uko abirebesha amaso nibyo ariko amenye ko narabakozi b'Imana amenye ko ari abana b'Imana ari abana Imana yazanye kuri social media tutazi n'ubundi ko bizakunda baje barimba ngo nahawe ijambo tutazi ukuntu bazazamuka isaha yo gukora kwawe yageze kurakoze cyane birangira abana bagize tubamenye mu gihugu cyose ndetse n'amahanga agira gute arabamenye rero kuba Scovia yavuga kuriya nekereza ko ari intege nke z'umuntu wese ujajinga ibintu ko ashaka ariko ku rwanjye ruhande n'igiti cyatumwe cyongera gushibuka. Yes ntabwo rije ariko mbibona siko mbyumva kuko ibimenyetso birahari. Izi mpinduka ndi kwakira na bino kino kiganiro ubwabo bari gukora biragaragaza ko ari impinduka bagize gute bafite. Rero kuba nuza yarabyaye ntabwo bisobanuye ko nuza yabirangiye kuba Vestina yarabyaye nagusobanuye ko kariyeri yabirangiye kwamara kwabo kurangiye. oya ahubwo iyo umuntu abyaba akuze baraza gutekereza ahubwo barebe icyo gukora kindi barebe uburyo bakubaka ibintu byabo neza kuko gugu burya sinjya mbureminga umuntu ngo yatsitaye ahubwo nakubureminga wongeye gutsitira watsitaye. rero bafite IQ bafite ubwenge bafite gutekereza kandi nabakozi b'Imana burya umuntu nazigira judging umuntu washa korera Imana kuko umuntu ukorera Imana nta gihe Imana apfa kuba hari igihe yigeze yayikorera ikanezerwa yongera kumuhembura kandi munabibonye namwe ubonye resultat zivuye mu kiganiro bakoze no mu ndirimbo bagize gute. Yes abantu 500 ni benshi ibihumbi 500 rero Scovia yabijajinga n'umwe kandi abandi bizizera Imana yabivuza nyine byo ku mihanda bya bindi byo kujaje uko bibona nyine ko abibona ahe n'abantu Kagarara yaje yazanye n'uriya mu type bumvise ukuntu batangiye kuvuga abanyamakuru babonye rero impinduka zije bahinduye amagambo. Erega ubundi umuntu wese yakujana uko ashaka ariko igihe kirabisobanura. Ndagira ngo twe kuza gusimbuka tugende ku murongo kuva amakuru ya Vestina Dorcas twayabonaga hanze aturutse
kwa Irene muri Ndahabi cyangwa se muri MIE Empire. Uyu munsi wa none kuva ku munsi w'ejo Vestine na Dorcas bateguza indirimbo yabo Itabaza. Ntabwo Irene wajya kuri MIE Empire.rwa nta kintu MIE habe nakara gace nkuko twabonye igihe cy'ipostinga aba influencer aba bloggers ba postinga Vestine na Dorcas. Ibingibi bishatse kuvuga iki kuri Irene na bo nekeza ko buri wese abafite uko atekereza ku bintu cyangwa se ko abifata, ariko nka Irene nk'umuntu wabagize akabafata amaboko kaba yarabarekuye nkuko abivuga, bakaba baje kandi batagaragaje ubunebwe kongera bagakora, kuko nk'amakuru nakiriye nuko aba bana bafite indirimbo nyinshi zanditse nyinshi, yego bakoze stock y'indirimbo nyinshi, kandi nabo nka Vestine navuze ngo entourage bundi bushya uri kumva new chapter nibwo tugitangira cyane, nibwo bagitangira. Hanyuma rero Irene kuba tapostinze indirimbo yabo cyangwa se ngo atere comment cyangwa se ngo yandika amagambo yo kubashyigikira nkuko byari bisanzwe afite igitangazamakuru, kandi nk'umuntu ufite ikitangazamakuru gikomeye mu gihugu, ntekereza ko bitagaragaye neza cyangwa twe twabifata nkaho hari kantu kari mu mutima we, ariko ku rwanjye ruhande nanone navuga ngo mureke Imana ikora icyo yagambiriye mu bano bana. Irene yabapostinga atabapostinga nta kiza uzimana gukora kuri bari abana. Hari icyo bita kujya ishamba. Ishamba ndabizi nta utarigira, ubundi njya mbibona keshi mu bantu, hari igihe umuba mubana wagira impinduka we bikamurya mu mutima. Iyo mbimenya uri akaguma hasi, kandi buriya gugu umuntu wakwicariye wese akumva ko wahera hasi, yabonye uzamutse ago bimunezeza wumva wahora hahandi. Ariko noneho ibaze uri manager wanjye, haje undi mu manager harakunwaye afashe mu maboko, urumva byakuneza, hari akantu kaza ntago byabura. Ariko icyo nishimira ni impinduka ziri kuza kuri Vestine na Dorcas. Icyo genezerwa nuko gospel nyarwanda muri ukuririmba, uko bari kuririmba bigaragaza nyine ko abana baje kuko bakoze comeback. Okay, icyo bita amakuru ya Zandani, Vestine na Dorcas byavugwaga yuko bagiye kujya muri management y'umuntu ufasha Papi Clever na Ingabire Dorcas wa Papi Clever. Ibi ngibi the similar cyangwa se bishobora kuhurirana yuko Vestine yagiye muri Canada, bagiye mu gitaramo ari kumwe na Dorcas. Vestine asigarayo Irene agarukana na Vestine na Dorcas. Dorcas habura umunsi umwe ngo yerekeze muri Canada, nibwo itangazo ryasohotse risezerande Irene. Uyu munsi wa none mu gihe habura amasaha make ya Vestine na Dorcas kuko indirimbo yabo itagiye hanze ejo, yajya hanze ku munsi wo kuwa 4. Niyo makuru mfite. Mu gihe habura amasaha make indirimbo yabo ijye hanze, abantu bavugaga yuko Vestine na Dorcas bari mu maboko ya wa muntu ufasha Papi Clever na Dorcas Ingabire. Uyu munsi wa none Papi Clever na Dorcas bahise nabo berekeza hehe muri Canada. Bivuze ngo Vestine na Dorcas bagiye gushira hanze indirimbo, Papi Clever na Vestine Ingabire Dorcas nabo bari hehe muri Canada. Ibi bishatse kuvuga iki? Hano harimo akantu k'ubwenge, hari abantu nabo bari gukora bega bijya binangaza. Ubu gufite gusanga ko turi kubirebera inyuma y'amarido, imbere mu marido hari game iri gukinwa mu buryo bukomeye cyane kugira ngo indirimbo izaze itwika. Uri kumva kabiri kuba bana batipe kuba Papi na Dorcas Ingabire bagiye Canada, nekereza giye kubwanjye ruhande na leta, nekereza ngakora analize ntagiriwe unjajinga kuko niko byumva nawe wabivuga uko byumva. Nekereza ko hari uburyo agiyemo urumva mu nyungu ze, urumva ariko kandi na manager akaba biziho, uri kumva kugira ngo ibintu bize noneho bitegwe bifite iki injana yabo, kuko Papi Clever na Dorcas Ingabire Vestine na Dorcas bose ni abana bakuriye mu mujyi wa Musanze hano mwibereye bose basengera kuri ADPR Muhoza. None amahirwe ahari je nekereza uyu Papi Clever ni umuntu usengera wabaye muri Musanze, yabonye abana bakura n'umugore wahubwo bararimanye muri Urakoze cyane. N'uyu munsi nanone Papi Clever ndetse na Dorcas Ingabire
yakwishimira cyane impinduka zigeze kuri nde kuri Vestina na Dorcas mu buryo bubiri. Icya mbere haje impinduka mu karere kabo ka Musanze bakomokamo. Kabiri bitumye badacika intege noneho na gospel n'ubufatanye. Urumva Dorcas na Vestina baramutse binjiye muri timu ya Ntuza bagagira imikoranire myiza, bajya bategura ibitaramo buri wese agafasha undi. Uri kumva rero kuba bagira mu manager ubahuza bose akabaganiriza, haza izindi mbaraga zirenze. Aribwo nekezo ngufite gusanga harimo akantu k'ishyamba kubera runaka afite ko yarabyumvise bikamubabaza mutima kati tumugendesha mugende. Nsuhuza abantu bari muri Canada, nizere ko Barbina n'abandi muzitabira igitaramo cya Papi Clever na Dorcas bagiye kuri aho ngaho muri Canada, kandi indirimbo ya Vestina na Dorcas yasohoka ku munsi w'ejo, nizere ko muzayisangiza abantu. Turayakirana yombi. Abantu bamaze kuyakira karaga cy'abantu bose bagapostinze. Nagakunze nagapostinze. Abantu bafashwe indirimbo itarajya hanze. Imeze neza cyane. Ariko wabonye ko Vestina yongeye gusubira kuri taye. Watereta. Oya naga ari cyo watereta. Icyo bitaga ngo kubyibuha, ngo yarabyibushye ngaratwite ngaba mubi. Umwana yasuye ku isura papa. Umwana ameze neza. Yasuye kuri taye papa. Umwana ameze neza wagira ngo nigeze nabza. Wagira ngo bajya mu myuzaga pasi baranyoroshe. Gogo nawe. Ubonye akarimbo ariko hica umukeno. Noye se wongone gari ubonye atashe babwire ngo ufite umwana. Nago wamenya ko amufite. Kudusko twiza, kuri dressing nziza dukoti uramubona. Bana yambaye nk'umurokore, urumva? Yambaye nk'umurokore ufite amafaranga, yambaye nk'umurokore ufite urugo rwiza, yambaye nk'umurokore wabuzaye akaza. Bameze nk'abana ba mama Mignone, Pasteur Mignone. Uramuzi? Ndamuza Aposo Mignone. Namugabanyije amatiti. Wiyagabanya. Wamubonye ariko nawe ariko burya ngubwiza ukuri. Iyo ufite amafaranga ugakorera Imana, confidence ziriyongiye. Urebe n'ukuntu Vestina bari guhura kuri kamera abapeti bafite umuriro, umva bari kuganira ubona nta kibazo bafite hirya iyo barisanzuye baraje. Oda condition za Irene zararangiye kabisa, na depression bafite nayo kabisa, nagahinda bafite abura. Ni byiza ubwo tuje gukora ibintu noneho biremereye. Kanisurize Irene ugiye kuzabona bano bana batumbajya ahubwo bari kujyana views zisumba izo bagiraga bariyo. Nange ndamukomesha agira abantu benshi ba managinga naga zaburo ugira ariko pe bizamusaba imyaka myinshi kugira ngo agire abana bagira bakora hitting iya niyo Bosco cyangwa se Dorcas na Vestina. Ngira ngo dusamuke indi iyi chapitre, dufate ni chapitre. Ngira abantu ko twicaye kuri Centre Pastoral Notre Dame de Fatima, nimwe mu mahoteli meza cyane ari mu karere ka Musanze, iteganya na Stade Ubworoherane. Bafite amashambre, bashobora kwakira ubukwe butanu ku munsi, bashobora kwakira amanama ageze kuri 5 ku munsi. Iyo ni Centre Pastoral Notre Dame de Fatima. Hari view nziza kabisa, ubu twicaye hejuru turikumva kayaga, twitegeye stade ndekure kwiga indege hariya tikona hoteli bimeze neza. Nibutse abantu ko turira kuri Lipia Restaurant iri imbere hafi na ADPR Muhoza mu mujyi wa Musanze. Ateka neza kabisa, ifi nziza, inkoko nziza, abakozi bafite discipline, bari smart n'isuku. Umva ndakurahiye iyo urebye noneho keya wakiranwa kimara kugera kuri reception. Nsoreze kuri Teacher Shop yambika abakobwa, Bosco Design yambika abasore, nubona abakinnyi banje muri filime bameze neza kandi baba bambariye naho ngaho. Peter, Aston Hall small, Aston Hall big, Aston India amaze gusubira iwabo muri Amerika. Wabonye aka video ko gusubira uwo muri India w'umuhindi yamwemereye kumujyana muri Miami. Nukuri kw'Imana reka mbabwire, mare terebe igihagararo, nireba uburanga, nireba amashuri umuntu yize. Uzi ko hari indushyi nyinshi zirushye, yego zirushye, ariko man ninjya kuva kuri Kagarara birasaba indi episode. Hari akarimbo k'Imana kavango ngo sinshaka kuba ko nifuza, sinshaka kuba wowe nifuza, ndashaka kuba wowe wifuza. Uri kumva? Hanyuma munyemerera ijoro noza Daniel na James bari imindi bivuga ngo sinshaka kuba uwo nifuza, ahubwo mwami nkoresha icyo wamamagariye. Uri kumva? Icyo wamamagariye urumva ukora umukoro taruwaje nabyo ugutsindwa
nkoresha icyo wamamaga. Kagarara yahamagawe uyu munsi turi kuvugana atsindiye miliyoni 5 n'eshanu za cya gihe n'imodoka miliyoni 30, ariko by'umwihariko iki ni igihembo cyitwa akosoye abandi babroga bo mu Rwanda kuko niwe wa mbere ugihawe, kuko ajya na minister ngo ni cyo umwinfluencer mwiza wagize uruhare mu kumenyekanisha igihugu, kandi yarabikoze mwana. Uriya mupeti yafashe isengeri ayandikaho Rwanda, uko yari yagiye nta drapo yari yakabo. Buriya uzi ko Kagarara ari watumye uriya mutipe amenya The Ben, ni watumye The Ben agira ubushuti na Nuza. The Ben watumye Kagarara yagiye muri no bihugu muri Afrika, ntabwo yagiye ubwe yizirikana, oya ahubwo yagiye ashaka kupromoting iki igihugu. Yego, yamenyekanishe mu Bigogwe, amenyekanisha nuko ngo yagiye ahantu yariye kuri Zaria Court, ajya muri stade, ajya muri Beka Arena, ajya muri hano kwa ntunze kwa Coach Gayeri muri hariya ni he muri University Kigali Universal, ajya mu Bigogwe, nuko ngo ajya no ku Rwibutso, ajya kwa Debeni. Yego, ngo akunze na Pamela. noneho igo nyine yamukunze ni byiza, ariko twebwe kubyegereza umutima ngo tumere nk'abajinga b'iki gihe. Umuntu asigabona ikintu agataji acediting ukundi. Hanyuma ikigaragara cyo Kagarara igihe cye kirageze, amakapani agiye kujya muri board of director. Ahubwo je numva Kagarara Imana imufasha ikayamuha manager. Okay, ngana ku musozo ndagira ngo dusoreze ku kintu kimwe. Hari igihe umubyeyi abyara umwana ufite ubumuga bwo kutabona, abantu bamusura akamuhisha hehe mu cyumba, bwo kutagenda neza akamuhisha mu cyumba. Abantu bafata abantu bafite ubumuga nk'ubu ngubu bakumva ko nta gaciro bafite muri societe turimo. Ndabagaruka, ariko reka mbwira abantu badukurikiranye bose, yaba umuntu umva waba ukomeye waba woroshye, Google igihe cy'Imana iyo cyageze Imana irakora. Hanyuma hari ijambo nkunda kuvuga Peter, nongere ndisubiremo, ntuzigere nari mufatira umwanzuro ku muntu ugihumeka, ngo ufatire umwanzuro mubi. Umuntu agihumeka nubwo wamusanga kuri bobone kana kuka karacyasa, jya ugerageza uyu muntu mwubahe. Kagarara yagiye gukena muri za Mitsutsu, akena muri asiri gusaba ngo akine, agerageza kwirinda, asaba umwanya, bamwe bawumwima babona nta kintu ashoboye. Uri kumva akina muri film. Umushuti waba urubyiruko Rigani yavuze ngo asanga hari umukobwa wamurebye akamuca amazi, ati kino ka fake ego, akavuga nyine amagambo aseseza amabi. Ariko uyu munsi arana akaba yagira gute, atafunda n'ushumi tw'inkweto ze. Yego, uri kumva ari nk'umukobwa n'ubise uri kwiriza ngo nyine Kagara yatangiye kubaka izina abandi. Yego, we irye ryamaze kubakwa mu buryo bukomeye. Niba uyu musa none yamaze ubu uyu mutipe we yanagambire kugaruka mu Rwanda hadashize amezi 6. Ikindi yagambire ko Kagarara agomba kujya muri Amerika. Yes, yavuze ko we na Ashton India na Small bazahura muri Amerika. Yego, urumva rero, urumva Kagarara nagazajya muri Amerika ngahave na bihumbi bimumenye. Ikindi gikomeye no mutazi je mbona kuri Kagarara nuko brand ibintu agiye kubaka, ibintu bigiye agiye kwaguka muri kino gihugu. Hanyuma mbwira umuntu wese ufite ikibazo cy'ubumuga, Imana irashoboye, Imana irashoboye. Hanyuma umubyeyi wabyaye umwana abona afite inenge yaravukanye ubumuga, ye kumufata ngaho ntacyo yashobora. Yego, cyangwa ntacyo yageza ku gihugu. Kagarara bitweretse twese urugero rwiza cyane, uri kumva tweretse ikintu gikomeye ko nta bidashoboka. Ari umuhungu yahawe Kia Soreto. Yego, umuhungu yahawe $5,000, ni hafi $8,000,000. Umuhungu ahawe izindi $5,000,000. Kandi mutagira ngo nibira bigusa birangiye. Nkuko numvise ikiganiro yamaze kuvuga n'inshuti yabagiranye connection ikomeye cyane, hamwe azajya amufata nk'umuvandimwe. Yego, kajya muhamagara, yagira akabasa akagira gute akamuhamagara. Ikindi yamaze kumwakira abafroas cyane. Kagara yazamutse wagira ngo hari umva birakomeye. Rero ku rwange ruhande ndabyishimiye. Kagarara coup de chapeau, congratulations, komereza aho ngaho. Ariko uriya mwana bakinana
mugufiya uriya mukobwa Sabine Sabine kandi reka ashimire nanone na uriya ndashimira na Sabe Sabe wo ku Isimbi TV yego yagerageje gufasha gusunika bano bana arabafasha cyane rero coup de chapeau kandi ye kubona bino bintu gacika intege ahubwo nicyo gihe cyo gukora cyane ngana ku musozo bakomeje kugereranya Aisha Speed na Ashton Hall ninde muntu ugira umumaro ukomeye cyane igihugu cy'u Rwanda n'abanyarwanda wibigereranya namwe murabizi hatamwe igisubizo none se ubwo wabigereranya Speed yaraje riruka atera popage ajya yimukesha birarangiye umuhungu yaje akora ibikorwa yaje asangira n'abantu kandi aciye bugufi afite mwuka w'Imana avuga Imana cyane siko yavuze ubutumwa yavuze ubutumwa bura ikintu cyanejeje kuri uyu mutipe ntabwo kizi sinatangajwe nuko ari yakore sport cyane ahubwo kwamamara kwe afite n'uburyo ari guhesha Imana agaciro ari kuvuga Imana muri we ajya no guha surprise Kagarara habwiye ngo ni Yesu bikoze Imana igize gute ibikoze we ashaka afite mwuka w'Imana n'ukuntu avuga kandi ari hamba aciye bugufi ureka umuntu uyu munsi none ubona miliyoni 10 cyangwa 20 agatangira akabyimba akubana n'abantu bikamunanira niziye nyungu za The Ben wasuwe na Ashton Hall mu rugi we aganahamagara umugore Pamela kuri akavugana na Ashton Hall kuri video call niziye nyungu zura mugabo wo mu Bigogwe ufite Bigogwe ntuza ndamwibagira ko ndaza kumwibuka kuba barasuye uyu mugabo The Ben bagasura na Bigogwe erega The Ben urumva nta kantu yakiriye se The Ben izina rye rigiye kubakwa mu diaspora n'abanyamahanga mu diaspora bagiye kuzajya baha agaciro nagera muri Amerika urumva nawe no gutahamagara umuvandimwe ngo bimeze gute kuko bamwe batangiye no guhwihisa ngo barasa batangiye kuvuga ko basa ariko burya abanyafaranga bose bajya gusa bitewe n'impamvu ariko The Ben nawe Imana imuhumugisha Yesu bamwita Ngabo wo mu Bigogwe yego bose urumva ari promotion bagize bikorwa byo byamamajwe kandi byagiza agaciro ari The Ben indirimbo ye wabonye kunyo yaririmbiye abantu The Ben yego ariko nahise nibaza kuki dujya gushyigikira ibindi bikorwa umuntu yaba ari kwamamaza igihugu abahanze ko nababaye busy na Gitoko namubonye kudashapa Imana imuhumugisha Gitoko yarari kuri table na bakagarara hagati Kagarara Kondrias yihangane kubwo gupfusha mushike yapfushije umwana yego ikindi cya kabiri nabonye Kramani nabonye Kibonge ari kumva hari abantu bari bahari nabonye abanyamunini ba Fisi bari kushyigikira Kagarara kuki bari abandi batabonetse impamvu z'akazi oya nagari impamvu z'akazi tubashimire cyane mwabanye natwe kuri Iris Rwanda TV niba turasukura subscribe like share na comment mucyondeho amakuru n'ibiganiro bikomeze kubageraho ku gihe hanyuma bamenyeshe yuko mu minsi iri imbere ibiganiro byose mwabonye kuri Iris tugiye kubyimura ku wundi muyoboro mushyashya Iris tuyiharire filme bitarenze ibyumweru 2 muzatangira kubona amafilme kuri Iris Rwanda ibiganiro tuzabyimurira kuri channel ngiye kuzabatangariza bitarenze iminsi 5 Peter tugushimire cyane murakoze Mahoro Imana akomeze kubana nawe kandi muhorana komeze gutera imbere nukuri kw'Imana kandi ukomeze kunshakira ibyo nagutuna ego humura nukabibure